Hello farmers again. Kuri uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku kintu cyitwa opportunity cyangwa se amahirwe ufite bitewe n'ahantu uherereye, ukaba wahakorera ubworozi bw'inkoko, ubworozi bw'ingurube, ubworozi bw'inkwavu, ubworozi bw'inka, ariko aya mahirwe tukaba tutayabyaza umusaruro. By'umwihariko ndaza kuganira n'urubyiruko b'abantu bifuza gutangira ubworozi aho waba uherereye hose, ku gishoro waba ufite cyose. Turaza gukomoza nanone ku biciro by'umusaruro ukomoka ku matungo, turebe ese ugenda ufite ubuhe busumbane, tunahereze leta umukoro wo kuba wagira icyo idufasha nk'aborozi. Iyo urebye hirya no hino ku isi hose, cyangwa se reka twigarukire mu Rwanda tukareba ku mworozi, ku mirimo akora, aho akorera, usanga hari amahirwe menshi yo kuba uwo muntu yagera ku nyungu cyangwa se ku musaruro uhagije cyangwa se ushimishije. Tukivuga rero kuri opportunity cyangwa se ano mahirwe ufite bitewe n'ahantu utuye n'ahantu ukorera, reka duhite duhera ku muntu wo mu cyaro. Dufate urugero rw'umuntu wo mu cyaro woroye ingurube ebyiri eshatu. Yaba azoroye mu gihe kingana hagati y'amezi 3 n'amezi 4, izo ngurube zizaba zifite ifumbire ritari munsi y'agaciro k'ibihumbi 20-25 mu mezi 3, amezi 3 n'igice, amezi 4, ingurube zawe eshatu zikaba zimaze kugezamo ifumbire ryagura ibihumbi 30 cyangwa se 20. No kuvuga ngo aho ayo ni amafaranga tutabaze ku mafaranga ingurube ubwayo yinjije, ahubwo tubaze ku fumbire ya myanda ikomoka kuri ya ngurube. Urumva ayo ni amahirwe y'umuntu wo mu cyaro afite asumbya wa muntu wo mu mujyi uzajya utiyura ifumbire ntabone abakiriye baritwara, kuko mu mujyi nyine ntago bahinga ku buryo bakenera gukoresha iyo mborera. Amahirwe ya kabiri duhite tuvuga ku muntu woroye inkoko cyangwa se inkoko za saso, dendo ndetse n'izindi, akorera mu cyaro. Umuntu uri mu cyaro afite amahirwe menshi gusumbya umuntu wo mu mujyi, kuko usanga igi ryo mu cyaro rigura kimwe n'iryo mu mujyi. Ni ukuvuga ngo urugero, umuntu utuye Rutsiro wororerayo inkoko z'amagi, igi ry'inkoko rifite agaciro k'180, wagera n'i Kigali ugasanga agaciro ni 180. Urumva aba ari ibiciro bingana, tutitaye ngo yororeye mu mujyi, tutitaye ngo yororeye mu cyaro. Kuko nuzareba neza tuzasanga ku nkoko hari naho bagera bagakabya, ugasanga ibiciro wenda nk'igiciro cy'inyama z'inkoko kiri hagati y'ibihumbi 4,500 na 5, ugasanga ntabwo kijya kirenga hagati y'ibihumbi 4 n'ibihumbi 5. Ariko wagera ku giciro cy'izindi nyama, wagera ngo ku giciro cy'inga, ugasanga kigura ibihumbi 7, amake aba ari 6. Wagera ku giciro cy'inyama z'ihene nazo ugasanga nuko nguko, ariko wagera ku nyama z'inkoko ugasanga zifite igiciro kiri hasi. Wagera noneho ku kijyanye n'ibiribwa by'inkoko, aha tubigura, ano makampani abicuruza, ugasanga nibura nk'urugero ku nkoko z'imishwi, ikiro cy'ibiryo kigura amafaranga 1000. Wagereranya rero umusaruro iryo tungo riri buguhe ukagereranya n'ibiryo ririmo rirarya, ugasanga urimo uratakaza amafaranga gatangana nayo urimo gukuramo. Ahangaha niho duhita tuvuga ati leta ikwiye kugira ikidufasha nk'aborozi, ikareba ku kijyanye n'ibiciro cyangwa se ku musaruro ukomoka by'umwihariko ku nkoko. Inkoko murabizi ko ari izo nkoko kari iryo tungo rigira inyama nziza, haba ku barwaye diabete, haba kuri abantu bari kuri regime cyangwa se muganga yakuye ku nyama. Uzi ko inyama y'inkoko yemerewe kuribwa mu byiciro byose. Kuri uwo muntu bakuye ku nyama aba yemerewe kurya inyama z'inkoko. Inyama z'inkoko ni inyama z'ifi ziri muri classe yuko zifite umwihariko wo kugira inyama z'umweru zemewe n'abo bantu bari kuri regime. No kuvuga ngo nizo nyama zakabaye zifite igiciro kinini kiri hejuru. Ahangaha leta igire idufasha nk'aborozi, ishyireho ibiciro biri standard ku buryo bihura n'ibyo umworozi yashoye, agiremo nawe akanyungu akuramo nk'abandi borozi. No kuvuga ngo leta niyo izahereza ibiciro ku buryo bigomba kuva kuri 3,000 nibura bikagera muri 7-8 kimwe n'andi matungo. Aha ni akazi ka leta, ntabwo ari akazi kanjye. Leta nayo nangwa ababishinzwe bagire icyo bakora bavuganire umworozi nawe agire icyo akuramo, mbere yuko aborozi
babivamo, kuko abenshi nujya kureba uzasanga aborozi benshi bitewe n'ibihombo bagenda bahura nabyo basa naho barimo kureka ubworozi. Kandi ubworozi bufite akamaro kanini haba mu mibereho myiza y'abaturage, mu mibereho myiza y'uriya mworozi wabukoraga ubworozi, ku mibereho myiza y'abana. Nk'uko mubizi amagi yifitemo intungamubiri yo ku rwego rwo hejuru, ku buryo afasha abana bafite ikibazo cy'imirire mibi ndetse n'ababyeyi batwite n'abandi bose. Ni ukuvuga ngo leta nigire icyo ifasha aborozi, bareke kuva mu mwuga kugira ngo bakomeze basigasire n'ubuzima n'imibereho myiza y'abaturage. Leta umuntu uri burebe ino video afite aho ahuriye n'izi nzego zishinzwe kuba zashyiraho ikigero cy'ibiciro, bagire icyo bafasha ku borozi b'inkoko. Reka twigarukire rero kuri opportunity twifitiye nk'aborozi. Wa mworozi wo mu cyaro ufitiye inkoko, tubonye ko agaciro k'igi mu cyaro ariko k'igi ryo mu mujyi. Wa muturage uri mu cyaro rero aba afite amahirwe menshi afatika arusha wa muntu wo mu mujyi. Ati ni mu buhe buryo? Umuturage wororera inkoko mu mujyi honyine aba agomba kugabura ibiryo ari uko yavuye kubihaha, mu gihe umuturage wo mu cyaro afite kwikorera ibiryo. Abantu mwese mugifite ikibazo kijyanye no kuba mwakikorera ibiryo, video iri kuri channel yabanjirije iyi ngiyi, urajyaho uyirebe, urebe uburyo ki wakikorera ibiryo by'inkoko zawe ukoresheje soya, ukoresheje ibigori n'indagara, ndetse ukaba wakongeramo Azora, BCF ndetse n'izindi premix n'izindi ntungamubiri zikenerwa kugira ngo ubwatsi bwawe bufite intungamubiri kimwe n'ubwo mu ruganda. Ahangaha rero umworozi wo mu cyaro afite amahirwe kuko aba yabona kuri soya, ibigori ndetse n'ibindi, kuko baba babyihingira mu cyaro, cyane ko ahanini mu cyaro usanga hakiri amasambu manini ahagije wakoreramo ubuhinzi bwo guhingamo bya bimera uzagaburira amatungo yawe. Ikindi ku muntu wo mu cyaro aba afite ubuso bunini akoreramo ku buryo yabonamo igice cyo guhingamo Azora. Azora twayivuzeho muri video zabanje, nababwiye ko ari igihingwa cyangwa se ari ikimera gihingwa hejuru y'amazi, kikaba gifiteho umwihariko kugira poroteyine iri hagati ya 25 kugera kuri 35 byacyo aba ari poroteyine. Aborozi benshi iki kimera dusanga tugikoresha, murabona zino video zirimo hano harimo aho tugikoresha, aho abandi bo hirya no hino bagikoresha, haba mu bworozi bw'amafi, inkoko, ingurube ndetse n'andi. Ukeneye imbuto ya Azora ntago ari menshi, ikiro cy'imbuto ni 20,000. watwandikira WhatsApp kuri ino nimero uri kubona muri screen, tukaza kuba twakohereza imbuto. Aka twikomereze, turimo turavuga kuri opportunity ufite utajya ukoresha. Ku muntu wo mu mujyi rero nawe ufite ahantu wahinga Azora, nawe Azora yagufasha, cyane ko abenshi bayimenye kare batangiye kutubwira icyo umusaruro igenda ibahereza. Murumva ko umuntu wo mu cyaro afite amahirwe menshi gusumbya wa muntu wororera mu mujyi. Mbitambwira n'abantu baba diaspora cyangwa se babantu bashaka gushora amafaranga ariko badafite ahantu ho kororera, bifuza ko bakodesha cyangwa se bakondeshwa ahantu ho bakorera ubworozi bwabo. Ahantu nahita mentioninga ho kuba washaka ubworozi cyangwa se icyo gice cyangwa se iyo site yo gukoreramo, reka gukorera mu mujyi, egera ibyaro, ubundi nzagenda mbigisha video nyinshi zibereka buryo ki wakikorera ibiryo, haba kubikarikira, haba kujya kubishesha, kubimenaguza ndetse no kubivanga. Video hari izo nabahaye, niwumva nawe hari video ukeneye uraca muri comment utubwire ati natwe twigishe gukora ibiryo wenda by'amafi cyangwa se by'ingurube cyangwa se by'irindi tungo, nawe twagufasha. No kuvuga ngo kuri no channel ntago dufasha abantu borora inkoko gusa, nawe worora inkwavu, worora inka, worora ingurube, nawe watubaza muri commentaire ukatubwira ufite ikibazo iki niki, tukaba twagusobanurira uburyo ki wabikora, kuba ubaza kukijyanye n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi. Andi mahirwe rero ku muntu w'ubworozi ubukorera mu cyaro afite gusumbya umuntu wo mu mujyi. Ni ukuvuga ngo iyo tugeze ku miti, iyi miti, haba imiti yo kurinda uburwayi, haba imiti yo kuvura indwara inkoko yawe yarwaye. Nk'urugero, hari video turimo ndegurana iyindi yo kugira ngo nzanye nyibahereza ibereka buryo ki wavura indwara mu nkoko, ku nkoko yarwaye Malex, Newcastle ndetse n'izindi. By'umwihariko hari indwara uzasanga zitagira imiti.
muri farumasi icyo wakora cyose ugasanga iyo ndwara nta muti ifite. Nk'urugero Newcastle, murabona iyi ni inkoko yarwaye Newcastle, ibi ni bimwe mu bimenyetso byayo. Nta muti igira uwo muri farumasi. Icyo twagufasha cyonyine ni uko twe tuhita tukubwira ati urakoresha ibimera ibi n'ibi, bikaba byagufasha kuba wakiza iyo nkoko. Ni ukuvuga ngo nimukenera ko twabakorera nanone video zivuga ku ndwara zigiye zitandukanye muzatubwira. Gusa hari indwara turimo turateguraho nk'uko tuzibabwiye, coccidiosis, malax na Newcastle. Hari indi ndwara ujya urwaza mu nkoko zawe watubwira nayo tukazayongera muri ino video turimo gutegura izakurikira iyi ngiyi urimo kureba. Ku kijyanye n'iyi miti rero uko nabibabwiraga, mu cyaro niho hari amahirwe menshi, kuko mu cyaro ushobora kuhabona ibimera bigiye bitandukanye tugenda tubabwira mwakoresha mu burwayi bw'inkoko, ukabibona kurusha wa muntu uri mu mujyi. Mu gihe umuntu wo mu mujyi aba afite kuvura inkoko ze akoresheje imiti yo muri farumasi gusa. Ni ukuvuga ngo icyo uzasanga bahuriraho ni kimwe, ni ku ngingo. Uzasanga mu mujyi akoresha ingingo ndetse n'uwo mu cyaro agakoresha ingingo, keretse abantu badakora ibintu mu buryo bwa kinyamwuga. Ariko namwe ndabashishikariza ko mwajya mukoresha ingingo zo muri farumasi mu gukingira indwara zimwe na zimwe, ahubwo noneho mu kwirinda ko za ndwara zazagera mu nkoko zawe, ukabona ugakoresha ino miti y'ibimera nk'uko tujya tuyibabwira, harimo ibikakarubamba, tangawizi, tungurusumu ndetse n'ibindi bimera. Nimukomeza namwe nimwifuza ko twazababwira ku bijyanye n'imiti cyangwa se uko wakirinda buri ndwara, imiti wakoresha y'ibimera, cyane ko ariyo miti twabonye ko igira umumaro cyangwa se ikuraho za mbogamizi. Abantu tubana muri groupe yacu ya WhatsApp y'ubworozi bamaze igihe bakoresha kuri ino miti y'ibimera, nibo bajya batubwira ati ino miti irakora koko. Reka duhite dusubiza undi muntu watubazije muri komenti atubaza ati ese ni bwoko ki bw'inkoko yakorora zikamwungukira. Hari no mu diaspora wundi watubazije ati ese nakorora inkoko z'amagi, nakorora inkoko zingahe z'amagi, cyangwa se nashora ibihumbi bingahe norora inkoko z'amagi ku buryo buri kwezi naba mfitemo ibihumbi 300 by'inyungu, cyangwa se ibihumbi 600 by'inyungu. Ese yatubazije ati naba nashoye angahe. Ku kijyanye nayo washoye rero ahangaha byagora ko nakubwira na amafaranga aya naya, kuko bigendana n'igihe washoreye. Murabizi ko umunsi ku munsi ibiciro bigenda biba updated, haba iby'imishwi y'inkoko, haba iby'ibiryo by'inkoko, haba imiti. Ibyo byose rero bite nuko bihora biba updated umunsi ku munsi. Ntabwo nakubwira ngo wakugira usarure ibihumbi 300 bya buri kwezi waba washoye angahe. Gusa kugira ngo ube ubu tuvugana utangire gusarura ibihumbi 300 ku kwezi, nuko uba ufite inkoko nibura hagati y'inkoko 200 na 300 z'amagi. Mu gihe zitangiye gutera buri kwezi, ni ukuvuga ngo ugomba kuba ufitemo amafaranga atari munsi y'ibihumbi 250, guhera kuri 250 kugera kuri 300 ahoraho ya buri kwezi. Ni ukuvuga ngo aya mafaranga turimo turayabara twakuyemo wahembye abakozi, wakuyemo iby'inkoko za konsomye, ukaba ufitemo nibura inyungu y'ibihumbi hagati ya 200 na 300, hagati ya 250 na 300 ku nkoko 300 zonyine. Kuri wowe rero wari watubasije ati kugira usarure ibihumbi 600 bya buri kwezi bihoraho usabwa kuba washoye angahe. Nawe ntabwo nakubwira ngo igiciro ni iki n'iki yaba washoye, ariko wowe icyo usabwa ni ukuba ufite inkoko ziri hagati ya 600 na 700. Ufite inkoko zawe 700 kugira ngo ku kwezi usaruye ayo mafaranga, no kuba zifite izo nkoko kandi ziri mu gihe cyiza cyo gutera, uzigaburira neza, uzihereza BCF, uzihereza cyangwa se ubwatsi ukongeramo na azora. Ndakabuza 600 yawe ku kwezi waba uyafitemo, kandi wahembye abakozi, wagaburiye n'inkoko. Ayo mafaranga ni inyungu ihoraho ya buri kwezi waba uyifite, mu gihe inkoko zawe uzivurisha ibimera nk'uko twagiye tubibabwira, uzihereza ubwatsi ndetse ukazongerera na azora. Hari n'undi watubajije ati ese umuntu yahera kuri angahe kugira ngo ashore mu bworozi bw'inkoko. Ese igishoro nangahe? Igishoro kuri ino ngingo y'igishoro ntabwo nakubwira ngo
washora aya naye, amake naye. Amafaranga yose waba ufite, amafaranga make waba ufite wumva ko washora, wayashora mu bworozi bw'inkoko. Hari abajya batubwira ati ese nyine ayo mafaranga makeya nangahe? Amake rero byaterwa n'ujya gushora uko yumva ku mufuka we ameze cyangwa se ashaka gushora. Hari ngo wakubwira ati ngiye amafaranga makeya mbona nashora nibura ni nka miliyoni 5, ugasanga akakubwira ati rwose miliyoni 5 naduterera mu nkoko nkazunguriza aho ngaho. Ugasanga undi nawe afite ubukene avuga ati muri crise mfite 50,000 nadushoramo. Ugasanga undi ati nanjye mfite 15,000. Amake rero ntukazatinya ngo amafaranga ngo nta gishoro mfite, ahubwo wowe fata ayo ufite utangire uyakoreshe. Amakeya bizaterwa n'ugiye gushora naho ari gushora. Ntabwo wenda kubwira umwana w'urubyiruko uri muri segonderi nkasashaka nkahere ku 300 kandi afite 10,000, 15 kuri saving yiwe. 15 harimo inkoko zingahe z'inyarwanda, ufite kuba wazorora amezi angahe ukazihareza amagi ya saso amezi mu nyuma y'amezi 3 ya saso yawe ikabira cutse gutyo. No kuvuga ngo uzashora bitewe nuko mu mufuka wawe hameze. Gusa igihe cyo gushora cyo kirimo kiragucika. Iyo hagize abantu ngiye bambaza ati ese none ni ikihe gihe cyiza cyo gushora? Mu bworozi bw'inkoko nta gihe cyiza cyo gushora gihari. Igihe cyiza cyo gushora gihari yewe n'aka kanya, cyangwa se ejo hashize, n'ejo hashize n'aka kanya karimo kagenda kagucika. Kuko ejo hazaza ho ntabwo wenda kumbwira ngo uzajya gushora ejo hazaza, kandi twababwiye ko ibiciro by'ibikomoka ku matungo bitakunze kuzamuka cyane, ariko ugasanga ahubwo iby'amatungo akonsoma umunsi ku munsi biragenda bizamuka. No kuvuga ngo igihe cyiza cyo gushora n'aka kanya, kuko ejo hazaza ntabwo uzi ikiriyo. Gusa wowe ushaka gushora tangira none aha. Ubundi nkuko nababwiye, igishoro cya mbere ni mu mutwe. Yeba nta bushobozi wari wagira mu bijyanye no kugira ubumenyi bwo kuba wakita ku nkoko, kuba wazivurira ubwawe mu gihe zarwaye, cyangwa se ukazirinda uburwayi ukoresheje ya miti y'ibimera tujya tubabwira, ikintu cya mbere ugomba kubanza gukora, abanza ushaka ubumenyi, ubundi ubone utangira ushore. Iyo ufite igishoro kibike ku ruhande, ubanza ushaka ubumenyi. Inkoko zitabwaho gute, zigaburirwa gute, zivurwa gute, ese zirwara izihe ndwara? Ibyo byose numara kubimenya, investing, ushore amafaranga yawe. Kandi ntago bisaba imyaka ngo ufite imyaka ngo runaka ngo uracyari muto, cyangwa se ngo wakuze. Imyaka yose waba ufite, igihe cyo gushora ni iki ngiki. Amafaranga nakubwiye ko bitagombera ngo ufite miliyoni zingahe, angahe 10 yawe wayashora, 100 wayashora, 500 wayashora. Kandi igihe cyo gushora ni uyu munsi, kuko ejo ntaho ufite uyu munsi. Shora ukureshya, uzajya ugenda wunguka gake gake, ndetse unakira experience izagufasha kuba washora za miliyoni 40 nk'uko abandi bazishora. Tangira gake gake, ugende wunguka experience, umenya ubumenyi ku munsi, umunsi ku munsi. Ukurikire Isoko y'Ubworozi, tubahereza amasomo wakoresha ukirinda ibihombo mu bworozi. Ibyo byose hano turabibahereza. Ku kijyanye n'indwara zo sezerera indwara, yeba waramenye Isoko y'Ubworozi. Kangwibutse usanzwe dukurikira cyangwa se uri mushyashya kuri no channel, wakora subscribe kugira ngo utazagicikwa n'andi masomo, kuko hari amasomo turimo turabategurira mu minsi iri imbere. Hari isomo ubu ngubu ndimo ndakoraho nanone rijyanye n'imiti wavurisha inkoko yawe yarwaye zirandwara, ariko iyo miti ni imiti ya gakondo. Ngingaza Coccidiosis dusanzwe tumenyereye kuzivuza Improlium, ariko twe duhita tukubwira ko ugomba gukoresha imiti y'ibimera kugira ngo ihite ikiwaringa ya nkoko yawe imaremo bwa burwayi burundu. Hari n'umuntu uvurisha indwara nka Coccidiosis akabivurisha Improlium ukabona yorohewe, ariko nyuma y'icyumweru ikongera ikarwara. Ni kuvuga ngo hari icyo bita kuvura indwara igashiramo no kuyoroshya. Improlium akenshi zikunze koroshya indwara, ariko iyo ukoresheje imiti y'ibimera ikuraho burundu. Abo tubana muri group yacu ya WhatsApp, ibi byo ni ibintu bamaze kumenyera. Baguha n'ubuhamya, uramutse utari wayinjira muraca muri description y'ino video urasangamo link ya group, nawe tujoining kugira ngo ujye unatubaza ibibazo byose uzajya ugira ku bijyanye n'ubworozi, aho uzero kumwe n'aborozi mu buryo bugiye butandukanye.
reka nanone mbere yuko dusoza duhite dukomoza ku kijyanye n'ibiryo by'amatungo. Nk'uko nabibabwiye tugomba gukora ibishoboka byose tukagabura ibiryo bitaduhenze kandi bifite za ntungamubiri. Nk'urugero ahangaha icyo ngiye kuba nakubwiraho nimwumva mubikeneye muzambwira mbakorere video y'uko bitegurwa. Ni ibiryo by'inkoko cyangwa se ingurube wakora ukoresheje ibitiritiri zino maize mash. Ni ukuvuga ngo ibitiritiri nabyo ushobora kuba wabisya cyangwa se ukabibetesha ukavangamo mu bwatsi usanzwe ugabura, bikagabanya ingano y'ubundi bwatsi wakoreshaga ubundi. Ni ukuvuga ngo woroye ingurube, hari nk'abantu bungira ingurube zikabyara arangiza mukagorwa no kumenya ubwoko bw'ubwatsi muri bugaburire iyo ngurube yabyaye. Ingurube yabyaye cyane ko muzi ko ikunze kwitabwaho kugira ngo ibashe kugira amashereka. Hari abakoresha isombi, bakasekura isombi bagashyiramo ingezi, bakajya bayihereza isombi bavanze mu bwatsi bari basanzwe bazigaburira. Aha ngiye guhita mbaha urugero rw'umworozi we, ingurube ye nyuma yo kubyara yahise afata ibitiritiri bino bivaho ibigori mu gihe bamaze guhungura hasigara ibitiritiri. Afashe ibitiritiri arabisya, arabishesha ku rusyo, hari abasanzwe basya impungure. Barangije afata soya n'impungure ashyiramo, nabyo arabisya ashyiramo. Buri gitondo akoresha urwo ruvange rw'ibitiritiri na soya agatekamo igikoma. Nyamara guteka igikoma, icyo gikoma akavanga mu isombi akabiha ingurube ye. Urumva ko iyi ngurube irya ubwatsi butamuhenze. Ni ukuvuga wowe usanzwe ugura mu gihe urajya kugura ubwatsi bw'ingurube buriya bukorwa n'inganda, we arahita yifatira ya soya ye n'ibitiritiri n'impungure abisheshe, mu gihe buri gitondo ajya yikubita igikoma kivanze n'isombi. Urumva ko ino ngurube ye nta kabuza izagira umwongo umeze neza kandi ntabwo izigera isubira inyuma mu mikurire. Namwe rero mwifuza kumenya uko ibi bitiritiri wabitunganya ugakoramo ubwatsi bw'inkoko cyangwa se ingurube n'andi matungo, uraca muri komenti utusabe tuzakorere video ivuga kuri iyo ngingo y'uko wakikorera ibiryo by'inkoko, ingurube cyangwa se irindi tungo ukoresheje ibitiritiri. Reka rero ngubwire wowe utari wakora subscribe uyikore, ndetse wowe ukeneye Azora, imbuto ya Azora, uraca muri description urabonamo nimero yacu, utwandikire WhatsApp ubundi tukugezeho imbuto ya Azora, cyangwa se uze kudusura urebe uburyo kuri buyihinge utahe unacyuye imbuto. Mugire ibihe byiza rero, mwari kumwe nanjye Hagenimana Fabien hano ku isoko y'ubworozi, aho dusanzwe tubabwira amabanga cyangwa se tubagira inama z'uburyo ki wakoresha ukakora ubworozi bukaguha inyungu kandi butaguhenze, utakoresheje igiciro cyo hejuru. Urubyiruko namwe ndabakeneye, cyangwa se mwe mudafite ibishoro bihagije, mufite igishoro gikeya, ndabakeneye. Muraca muri komenti namwe mutubwire tubereke buryo ki watangira ubworozi bw'inkoko ukoresheje igiciro gitoya, tunabafashe kuba